Ndashimira rero Imana numva rwose sinjya mpaga kubivuga sinjya ndambirwa kubivuga buri gihe gutangira ijambo ry'Imana mba numva nta handi natangira uretse gushimira Imana ibi bintu mu by'ukuri Imana yaremye byitwa ijambo ry'Imana byitwa kuba abantu bamaguru n'amaboko bashobora kuvuga ngo ubu bagiye kumva ijambo ry'Imana ntituzabimenyere bavandi ayo magambo nakunyura mu matwi ujye ubanza uyatereshareje uyamanuru yashyire ku biganza vuta ariko ibintu mvuze nibiki ndavuze ngo ijambo ry'Imana ndavuze ngo Imana igiye kuvugana natwe cyangwa iri kuvugana natwe wongera ubyuze wongera ubyumve Imana ishimwe cyane ngane kuhatinda rero ryo nishimwe nziko dusangiye kandi duhorana hanyuma rero ahubwo dukomeje irya jambo nyine turiho Imana yaduhaye tumaranye iminsi risa nkaho mu byukuri nagira ngo tugiye kuritindaho simbizi nkurikije wenda yandi mujya muganira ariko hari impamvu ndayibwira nayo nuko ari ijambo rinini mu buzima bwacu mu buzima bw'umukristo birakwiriye rwose ko turitindamo kubera iby'Imana ishaka gupakurura ngo iduhemo haleluya hanyuma nkuko nababwiye mu byukuri muri iki kibazo dufite cyo kwibaza ukuntu abakristo bakwiriye kuba abantu baba bavuga ubutumwa batanga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kandi tukakibazaho ahubwo tubona uburwayi n'ubumuga tubifitemo mbese dufite ibintu by'ubumuga bisa nko kwivuguruza hari ibintu bita oxymoron mu cyongereza ni ibintu ubundi biba bidakwiriye kubangikana bidakwiriye kujyana noneho ikintu kijya kitugora nk'abakristo kituvuna ni ukuntu mu buzima bwacu kandi tubizi rwose ko turi abakristo tujya twibonamo bene ibyo bintu ubundi bivuguruzanya bitajyanye bimeze nyine nka oxymoron mu buzima bwa gikristo mbese nk'ukuntu wavuga ngo frigo ishyushye ndagira ngo mbafatire izo ngero z'ibintu bivuguruzanya tekereza nk'umuntu avuze ngo frigo ngo irashyushye cyangwa se akavuga ngo nange avuga ngo amazi ameze nk'ibuye amazi iyo hari igihe ajera agakonjerera kamera nk'amabuye ariko icyo nshaka kuvuga muracyumva ntatanze inyero nyinshi sizo nzinyenzi iyo rero tuvuze ngo abakristo ntibavuga ubutumwa ibyo bintu rwose biba ari ibintu ubundi by'ubumuga bukomeye ndiringira Imana yuko uko yakomeje kugenda idukanda idukorogoshora ngo tububone ahari twakomeje kubona nkomeza rero hamwe namwe ngenda nange nishyira imbere y'iyi ndorerwamo nkareba ubwo burwayi nkareba icyo kibazo tugafatanya gutega amatwi ijambo ry'Imana tukumva umuti Imana irimo kutuvaniramo igenda iwaplika igenda iwurambika iwuseseka cyangwa iwujomba iryo wafata ryose iwushyira hahandi twumva hari uburwayi haleluya ndiringira rwose ko abo turi kugendana ari uko turi kugendana hanyuma rero ku ntambwe ngezeho mu magambo yose tumaze kuganira mpuye noneho n'ikibazo cya karunduru n'ibya mbere twabigeragamo tukumva bitangiye ari ikibazo bikarangira ijambo ry'Imana riduhaye ubwiza mu maso ya Yesu twongeye guhishurirwa tukumva hari wenda turahembutse hari uburyo tuvuwe ariko nyuma y'uko kuvurwa kose ndumva noneho ikibazo kindi imbere cyari kindi imbere cyangwa kuko ijambo ry'Imana ndumva ryatangiye kumva ibisubizo niyo mpamvu namwe mbibazaniye numvaga ngeze imbere y'ikibazo cy'umusozi Yesu ashimwe cyane ikibazo giteye gite nibaza ko namwe bijya bibabaho ukuntu iyo turi mu mwanya w'ijambo ry'Imana nk'uko ku cyumweru cyangwa sandi tujya tubana naryo wenda mu biterane iyo turimo turivuga aya magambo aba arimo nko guhishurirwa Imana nko guhishurirwa Yesu nk'uko nyine twamubonye tuba twumva bimeze nk'aho ibyo ridusaba gukora rwose twabaye twazamuwe tukireba turimo tubikora tukumva rwose ibi bintu birakoreka turagiye rwose turumva turimo tubikora Yesu ashimwe cyane ubwo kuri iri jambo turiho no kuvuga nk'aya magambo yakomeje kuduhishurira Yesu kutwereka Yesu haleluya tukabanza kumwumva turi hamwe n'abari abigishwa gwenda nsubiyemo gatoya mu nyigisho mu magambo yose tunyuzemo hamwe n'abari abigishwa bamwumvise muri Luka igice cya 24 azutse baryohewe no kumubona azutse bakamwumva babwira ngo nuko rero nimugende mubwire abantu bose ko kwihana no kubarirwa ibyaha byabonetse
ngo kandi mwe bagabo bibyo hari ukuntu niba mumeze nkanje iyo ayo magambo azamuka wumva rwose uzamuwe ukumva uribona rwose uri mu bahagiye kubivuga koko ukumva rwose urimo urabivuga birimo biragenda rwose ibintu birimo birakoreka cyangwa se kwa kundi twamubonye muri ya nkuru ya wa mugore bafasha asambana mu gice ya munani turi twameze nk'abahagaranye n'uriya mugore tureba Yesu duhinda umushyitsi yicaye mu ntebe ya Mose ariko dutegereje urubanza inkuru ntayitinzemo birangiye hasotse muri we ijambo ritangaje ry'imbabazi rivuga ngo genda rwose ntabwo ngucire witeka genda nukongere gukora icyaha numva ayo magambo hari ukuntu yatuzamuraga ukumva ya niba ari ibyo koko niba ari uko kuvuga Yesu wa mugani kw'abantu bafite urubanza ubundi cyo bakeneye nuko tubongereraho urubanza urubanza bararuzi nuko barwirengagize ko bararuzi tukeneye ahubwo kubashyira ijambo ribabwira ngo muhumure Yesu uri mu ijuru yicaye yavuga ngo mubwire abantu banjye ko ntabaciraho iteka bazi bakira imbabazi ukumva ayo magambo rwose araryoshye aroroshye kuyavuga ndagiye rwose ukumva rwose turagiye kuyavuga rwose nabo tuyabwira hari twumva turabumva haleluya hanyuma ukeye tongera kumubona turi mu giti hamwe na Zakayo tumanitse mu giti twashaka kumureba gusa tutungurwa nuko atuzi mu izina afite gahunda yo kunzu ngo yo kuba ari uduhamagara hanyuma amuhamagara turi kumwe nawe tumera nk'abatungurwa n'iryo jwi twe twashaka kumureba gusa dutunguwe nuko agiye kuvugana natwe hanyuma bya ikiganiro cyakurikiyeho twaracyumvise mu ijambo Imana ishimwe cyane turyoherwa no kumva tunatungurwa no kumva ngo ndashaka kurari wawe tukumva natwe nyine turi yizi Zakayo mukoresha w'ikoro ibyacu by'ubukoresha bw'ikoro natwe turabizi none Yesu yabijemo noneho abo bose babibwirwaga nk'ibigiye kuza cyangwa ibibajeho twe tubireba nk'ibyamaze kutubaho tugendanye na by'imyaka ubwo ndikubwira bakijijwe haleluya birumvikana ijambo ryagiye ritumira n'ababyakira bwa mbere ngo babyakire kandi nabo ndibaza ko imitima yabo rwose yumvaga ari byo kwakirwa Imana ishimwe cyane hanyuma twumva nyine ukumva rero niba bakubwiye ngo genda ubwire abantu nk'ibi Zakayo yumvise ukumva rwose ndagiye pe turagiye rwose nukubabwira abantu ngo Yesu arashaka kuza mu byawe arashaka kurari wawe nta kindi kiguzi nta bindi haleluya ukumva rwose uragiye hanyuma ryibushize ni rya wa mugore wo bahuriye ku iriba n'ukuntu mu mvugo irimo gushushanya kwinshi irivuga amazi ariko si amazi ni amazi y'ubugingo ariko iki kiganiro cy'umugabo ubwira umugore amazi kirasa ahubwo nk'umugore nk'umugabo ubwira umugore yuko yamubera umugore tuza kubisangamo imvugo y'umugani y'ukuntu Yesu ari kugira ngo bazabisoma bazamenye ko n'ubundi yaje kubwira abameze nk'uyu mugore ashaka kubabwira ko yabateguriye kuba kumubera umugeni kandi ko nubwo bafite ibinuka by'ibibazo barimo aje rwose agomba gusenya inkuta zose zibashyize muri ako kazitiro kugira ngo abatware abagezeho y'amazi y'ubugingo nyine bazamubere umugeni akoye amaraso ye kubera ko yaje n'ubundi ikiguzi cyo kubavana muri izo ngoyi ari ikiguzi gihenze cyo kuza gupfa birangira nanone twumva yewe tukwiriye kugenda nk'uri ya mugore tukajya kuvuga inkuru mu mudugudu Yesu ashimwe cyane nanasoje nsenga rwose nanjye numva ndi transporte nzamutse rwose noneho ngiye kubishyiramo no kwatura turatura turavuga ngo turagiye abahamanyije nanjye ndumva ntabwo ndimo vuga ko twavuze ibyo tutari duhagazeho twarabivuze ariko dore rero ikibazo nababwiraga cy'umusozi ibi ndabizi umva ababaye mu ijambo ry'Imana twese byatubayeho umara kuva hariya hantu niba ari ku cyumweru niba ari umunsi hanyuma hakaza kuwa mbere kuwa kabiri ukajya ku kazi ukajya mu bana ukajya mu ishuri ukajya cyangwa se niba ibyo byose ni byiza cyangwa se ukajya mu bibazo byawe by'inzara niba ari inzara ufite hanyuma ukongera ukikabakaba ugashaka bya bintu byakuzamuraga byahumvaga bigusimbiza wumva wagiye ukikabakaba ibintu ukabibura Yesu ashimwe cyane ibi bintu byagiye hehe ibintu bimeze bite Yesu ashimwe cyane icyo kibazo mu by'ukuri gikunda kubaho inshuro nyinshi ndumva rero intambwe Imana irimo kutwinjizamo nanjye ibyo bibazo ndi kubibaza hamwe na namwe muntega amatwi mugendane nanjye tubaze ibyo bibazo
twumva ijambo ry'Imana ibisubizo biduha uko numva hari ibisubizo ijambo ry'Imana bimpa binkorera nabandi bibakorera haleluya by'umwihariko rero kuri iki kibazo ubwo iby'ijambo ry'Imana ritubwira ni byinshi wenda kubishyira mu bikorwa bikatugora ariko ku by'umwihariko ku kibazo cy'iby'ijambo ry'Imana ritubwira bijyanye no kujya kuvuga ubutumwa no kujya kubwira abandi ubutumwa bwiza ikibazo numvise umwuka wera anungira urutoki akambwira ngo iki kibazo aho kiri uhakinguye nkakemura rwose ubundi aho ubwirirwa kubwira abandi ubutumwa ukumva uzamuwe kuriya ubundi wajya usohoka koko ukagenda kuvuga ubutumwa bigakunda Yesu ashimwe cyane ni igisubizo rero kiri muri aya magambo twasonye uyu munsi haleluya ikibazo ni iki niba mwabyumvise amagambo mwayateza amatwi kuko ubwayo aba yatangiye kutubwira ni ikibazo cy'uko mu by'ukuri dutangira gushyira ibirenge hasi dusa nk'abumva bagenda koko iyo ibihe byo kugenda bigeze ukumva ikintu cy'icyoba cyangwa cy'isoni mbese ibintu bimeze nk'ibintu umutima winjiramo ukumva urasubira Yesu ashimwe cyane haleluya kubera iki kubera yuko akenshi ubwo buryohe bwo kugenda tuba twumva hari ukuntu bunateganya kubera kwizera ijambo ry'Imana ku ijambo ry'Imana ryo rirakora rifite imbaraga zo gukora ibyo yaritumye nkuko Yesaya yabivuze mu gice muri 55 ku murongo nk'uw'icumi ndumva ari aho biri aravuga ngo ijambo rye ntabwo rizamanuka ngo rigende ridakoze umurimo yaritumye ngo nk'uko imvura na shelegi bidashobora kumanuka ngo bigende bitakoze umurimo wo gutosa ubutaka no kumeza imbuto noneho iyo duhagaranye n'iryo jambo rero twumva koko ibyo rivuga birimo bikoreka haleluya hari ukuntu imbaraga zo kugenda tuba tuzikura mu buryohe bwo kubona uwo musaruro bwo kubona ibyo byabaye Yesu ashimwe cyane Natwe rero turi aha ngaha cyane cyane uretse ko n'ahandi henshi ahariho hose kuva na Yesu ubwo yatangira n'intumwa niko byari bimeze akenshi bikunze kuba nubwo uwo musaruro ugiboneka nuko si wo wa mbere uza ujya kuvuga ubutumwa utangira kubwira abantu ahubwo ugahura no kugawa ugahura no gusekwa ugahura no kurenganywa ukabwira abantu Yesu ejo bakakwirukana ku kazi ayo mashusho iyo umaze kumenyera yuko ari yagiye kuza umutima uhita wihinda inyuma neza neza imbaraga zo guhaguruka ngo ugende zikabura Yesu ashimwe cyane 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 muri sosiyete ubu rwose ndashaka nyine kubera ko dutangiye kwibaza ibibazo biri pratique ibibazo bifatika by'ubuzima by'ukuntu bintu bigomba gukora kuko ntabwo dukwiriye guhora tuvuga tuza ku cyumweru ngo twumve amagambo dutahe twafashijwe hanyuma tuzongere tugaruke dusubire twafashijwe dufashwe ku cyumweru cya mbere cya kabiri dufashwe umwaka umwe imyaka 10 imyaka 20 usanga ikintu twavanyemo nuko twafashijwe amagambo y'Imana agomba guhinduka ibikorwa niko tuyazi twese Yesu ashimwe cyane ndumva rero ndimo nkora njyana n'umwuka wera mu bitekerezo bituma ibintu bimpindukira ibikorwa Yesu ashimwe cyane muri sosiyete muri kwibaza rero ibintu nyine bikoreka byo dufite ibirenge ku butaka ngeze noneho ku butaka bwo mu Rwanda ibyo navugaga byose aho waba uri hose niko byabimeze ariko ku kibazo twihariye nk'abari mu kuvuga ubutumwa mu gihugu kimeze nk'iki cyacu ikindi kiba kiri cyari cy'umwihariko kidutangira nuko sosiyete noneho imaze kuzuramo abantu bazi iby'Imana ndetse bose bitwa abakristo ibyo ibintu by'indangagaciro ubundi abakristo tujya dukenera kugira bitangiye no kugirwa n'abantu batanakijijwe Yesu ashimwe cyane cyangwa se no mu bakijijwe hari ibintu dusangiye byakwitwa ko ari bwo bupfura iyo jambo mu kinyarwanda nduva ryo nafata hari ibintu tukumva kumera gutya nibwo buryo nibyo byiza nizo norme niko kuba umuntu muzima niko kuba umuntu w'agaciro noneho muri izo norme muri izo valeur muri izo ndagaciro hakaba harimo na za zindi dusangiye abantu bazita ko arizo za gikristo ko n'umukristariza akwiriye kugira dore ingorane tugira rero nuko haba mu badakijijwe haba no mu bakijijwe izi ngizi zo kuvuga Yesu
no kubwira abantu Yesu no kubabwira ko bakwiriye gukizwa ziba zitarimo kenshi noneho ushaka gusohoka muri icyo gikundi gusohoka nyine ubwira abantu Yesu uhita wumva wambitswe icyapa cy'ikibura buryo ubaye ikizongwe dore umuntu ugiye kuba umupfapfa kandi urabibwirwa n'abandi wita imfura nawe wajyaga wumva iyo uhagaranye na buri imfura wumva biguteye ishema ndetse urabibwirwa na bene so urabibwirwa n'abantu wajyaga unapimiraho yuko ari abakristo b'intangarugero ariko nusohoka ushaka kubwira abantu ngo uhagarara uvuze ihembe Yesu ashimwe cyane haleluya urahita ufotora ukifotora neza aba bantu bose bifashe ku munwa bavuga ngo ye baba we mwene data kanaka shyira mu izina ryawe yo mwene data kanaka nawe agiye kuba muri ba bakristo koko bibizongwe bibibura buryo birirwa bomungana birirwa babuza abantu uburyo mu kazi cyangwa ku kazi bazana ibintu by'idini bagenda mu isoko bagenda mu modoka mbese mu muryango yirirwa atumuyereza rwose Yesu ashimwe cyane n'ayandi mashusho reka ne kwatinda aho ngaho ndumva se nkuhatinze Yesu ashimwe cyane ibyo bintu umutima ubikoraho ugahita usubira neza neza ugasubira inyuma haleluya ndashimira Imana ko ijambo ry'Imana ridufitiye igisubizo rero kubimeze bityo igisubizo rero Yesu adufitiye ni ikihe nuko muri aya magambo twasomye babyumvise yaravuze ngo abantu ahubwo Yesu ashimwe cyane bitwa abanjye ni amagambo ubundi nkuko tugiye kuyabona avuga abantu bitwa abo mu bwami abahiriwe cyangwa abigishwa ayo magambo uko ari atatu yose wumva ya ahagarara muri abo ngabo akumva kubera ko yakurikiye Yesu ari mu bitwa abigishwa cyangwa se n'ubundi kubera ko yizeye Yesu ari mu babikiwe ubwami bw'Imana kandi nyine kubera ko afite ubwami bw'Imana Yesu ashimwe cyane ari mu bahiriwe nibi ayo mazina wumva gufataho igisubizo Yesu adufitiye cyadukemurira kiriya kibazo aravuga ngo abameze batyo ubundi n'abantu bakwiriye kuba bafite umunezero wo kugenda kuvuga uwo Yesu niyuko uwo mugayo niyubwo uko gukuzuzugurwa byabirimo ahubwo ndetse biri mu bigize umunezero wabo biri mu bikwiriye kuba bigize umunezero wabo haleluya nayo magambo twasomye nongere mbibutse wenda bacikanywe ni Matayo ibice bitanu umurongo wa 11 kugera ku wa 16 Yesu ashimwe cyane birashaka kuvuga rero ngo cya gisubizo ndimo gukurikirana numvise umwuka wera mwira ngo hamwe n'aya magambo genzura neza dore nkutoroshe dore kumurikiraho ikibazo kiri muri wowe n'abagenzi bawe nuko ayo mazina mujya mwiyitirira hari akaranga kayo ubundi hari imyubakire y'ubuzima buri muri iryo zina imimbere mutashyizemo neza none mugaruka ijambo ry'Imana ryongerera ibubake ribibaterekemo neza haleluya hanyuma nimusohoka gutyo iki kibazo muzabona kiva mu nzira Imana ishimwe cyane birumvikana iri jambo ry'Imana dufite uyu munsi rirampa igice cy'igisubizo imbere ahangaha maze kuvugana n'umushumba pastor nasanze uko iki kibazo ari kinini cyane gikeneye ibisubizo bigenda bivunguraho gake gakeya ndenda gufata ibindi by'umweru bimwe ntimundambirwe hanyuma nkapakurura neza ingingo zose ijambo ry'Imana rimpa zisubiza iki kibazo uko ndi kubyumva ku buryo rwose numva aho nahagarikwa nibyo bisubizo nagenda ndikwiringira rwose ko nange mu minsi iri imbere muzanyumva muzumva amakuru yanjye haleluya harumbwiye ngo rwose barumva bakiryohewe no kunyumva nanye ndumva rwose nshaka kubasezeranya muzansengere munambaza amakuru ndumva mbasezeranya yuko nzaba mfite ubuhamya n'inkuru zitandukanye nizo nsanganywe z'uko mu buzima bwanjye mu by'Imana byinshi nakoraga harimo no kuba hari inkuru y'uko ubuzima bwanjye bugenda bugasanga bugashyira Yesu Kristo aho abantu bari bukaba muri uku kugenda tujya kuvuga Yesu nubwo haba harimo gusuzugurwa no kurenganywa kuko ari umunezero wacu nayo magambo rero tugiye kuganira
reka rero tugerebemo nkuko Matayo yatwandikiye ahumekewe n'umwuka wera ubundi tuze gusoza dusenga dusabana n'umwuka wera ngo abyubake ku mokoko muri twe Matayo 11 kugera kwa 16 aya magambo ni Yesu wayavuze Matayo yaratubwira ariko ari mu magambo Yesu yavuze yayavuze mu nyigisho ndende iva mu gice cya gatanu cyose ikarangirira mu byukuri ikarangirana n'igice cya karindwi ni inyigisho wenda bamwe mu bakunda gusoma ibitabo bakunda kuvuga ngo ni inyigisho ya Yesu yo ku musozi noneho aya magambo rero yayavuze mu byukuri iyo tuyasomye yose tuyambukiranyije tukamera nk'aba yatekerereza hamwe yose tutaratoramo aya y'iki gice twasomye aduha nyine iriya ngingo ya kiriya gisubizo dushaka kuko urumva nyine iyi ngingo dushaka ijyanye n'ubwo butumwa bwose buri muri iki gice ngerageje kuyahuza nkayakuramo ijambo rimwe navuga ko yari arimo abwira ababigishwa cyangwa se aba bantu nyine bakwiriye ubwami ababwira mu by'ukuri gukiranuka nyako gukenewe kuranga abo mu bwami haleluya noneho akabivuga buri gihe akugonganisha n'ibyo bano bantu yabwiraga aribo bigishwa nk'uko tugiye kubibona nitubyinjiramo cyangwa se abandi bantu muri Isiraheli bari basanzwe bigisha iby'amategeko aribo nyine urumva gukurikiza amategeko y'Imana kuri bo nibyo byerekana gukiranuka nyako nabyo byerekanaga abakwiriye gutekerezwa ko ari abo mu bwami bw'Imana abo tuzi mu mazina Bibiliya yagiye iduha ni abantu bari mu gikundi cyitwa abafarisayo n'abanditsi birumvikana ubwo n'abatambyi abantu bashinzwe kwigisha iby'amategeko ku gice cy'erero iki gice cya gatanu ku murongo wa 20 haraho yavuze ngo gukiranuka kwanyu ni kurataruta uko abafarisayo n'abanditsi ndabamenyesha ko nta bwami bw'Imana mubikiwe mufite nta mwanya mufite arimo arababwira rero ukuntu mu by'ukuri gukiranuka gukenewe gukwiriye kuba kumeze niyo nka ryo jambo nyamukuru twabona ryambukiranya aya magambo yose atangiye kuyavuga rero ubundi hano igice cya gatanu gitangirira haravuze ngo yabonye ntari ninjira muri ariya twasomye kugira ngo nyasasire tuze kwinjiramo neza haravuga ngo yabonye abantu benshi hanyuma azamuka umusozi amaze kwicara abigishwa be baramwegera kubera ko ntari yari ahangaha aturuka reka tubaze tugira ibyo dutora ahangaha tuza kubyongera ku byo tuza kuvana hariya hepfo haravuze ngo yari akurikiwe n'abantu benshi ubundi binafite birumvikana nibyo yakabwiye abantu benshi Yesu ashimwe cyane ariko azamuka umusozi kuzamuka umusozi hano Matayo arabitwandikiye ariko bifitemo igisobanuro kubera yuko ubwo agiye kuvuga ku bintu bijyanye no gukiranuka akaba ari ibintu bikenewe bijyanye no kuzuza neza amategeko y'Imana kugira ngo umuntu abe ari uwo mu bwami bw'Imana abakwiriye ubwami bw'Imana buriya Yesu nawe ugiye kubwira abantu ibimeze nkabyo aje mu gihagararo cya Mose haleluya uku kuzamuka umusozi ntabwo ari ibintu bimugwiririye ahubwo kubera yuko Mose yahawe kubwira Abisirayeli amategeko y'Imana azabagenga azatuma baba ubwoko bw'Imana muri rya sezerano rya kera twita irya kera baherewe ku musozi wa Sinayi hano Yesu nawe azamutse umusozi agira ngo babibonemo ishusho ngo hanyuma agezeyo aricara ubushize haraho twabonye ko abigisha b'amategeko bakundaga kwigisha bicaye birumvikana niba ari mu isinagogi cyangwa mu rusengero bari bafite intebe bicaramo nyine aho rero urumva ari hanze ariko aricara murabizi ubundi mu mikorere y'indi mico cyangwa ukunda abandi dukunda gukora ahubwo umuntu ajya kwigisha yumva afite ibintu biremereye ukumva wahaguruka Abisirayeli bo bigisha kubera ko bagomba kwigisha nk'ukuntu Mose yigishaga muri ya ntebe ya Mose barigisha bicaye ngo amaze kwicara rero yumva ko yarakurikiwe n'igikundi cy'abantu benshi muri cya gikundi cy'abantu benshi hasohokamo abantu bitwa abigishwa be twari twababonye
mu gice cya kane aho yari yatangiye atora abantu bagiye kumukurikira by'umwihariko. Yesu ashimwe cyane. Ngo hanyuma arababwira ngo nibamukurikire ngo azabagira abarobyi b'abantu. No kuvuga mu mirimo yose atumwe gukora mu isi hari abazatuma kuba nyambere kugira ngo bajye kuba aribo bahamagara abandi. None rero abigishwa be baramwegereye. Umva icyambere nshaka ko dutora hangaha. Tutari twagira hariya hepfo. Nuko biriya byo hepfo tuza gusoma. Bidusubiza nyine kino kibazo twibajije imbere. Ni ibintu by'abigishwa. Abantu ba mbere bino bintu bireba ni abantu bitwa abigishwa ba Yesu. Ndabizi neza bamwe muri aba bantu muri aha ngaha mwanyuze mu mahugurwa mu nyigisho zitwa kuba abigishwa, discipleship. Kuba abigishwa, kuba umwigishwa wa Yesu. Umva rero muvandi, ibi bintu bivugwa muri iki gice by'umwihariko bya bindi tugiye turi kubona hariya hepfo muri aya magambo twasomye ni ibintu by'abigishwa. Umva rero, emera tujye ku gipimo, emera tujye ku gipimo gikwiriye umwigishwa. Wa mwigishwa twavuze ufite ibintu byo kwivuguruza bivuguruzanya utavuga ubutumwa. Iri zina amahirwe dufite nuko ubundi tutaryamburwa ahubwo rirakosorwa. Aho kugira ngo turyamburwe umwami wari duhaye yatubwiye aho rirwaye abitubwira adashaka kuritwambura ahubwo abitubwira ashaka kurikosora. Nange kuvuga ngo ugende urisubize, oya ntabwo abivuga agira ngo urisubize ahubwo arabivuga agira ngo urizane rikosorwe. Umva, emera iri zina twahawe kongere tujye gukosoza, ne? Kina abanyeshuri bita gukosoza bagashyira impapuro z'ibizami bakoze bagashyira mwarimu akongera akabereka hari umutuku muze iri zina turisubize ku wari duhaye adukosorere. Haleluya. Ibi bintu arimo kuvuga ni ibintu bigenga cyangwa se bireba abigishwa. Abigishwa akwiriye kugira. Baramwegera rero ngo aterura amagambo aravuga. Amagambo yateruye yavuga ubundi n'ayabantu yise ngo abahirwe. Avugamo ngo hahirwa, hahirwa, hahirwa bameze batya, hahirwa bameze batya. Wabireba neza ugasanga uyabumbiye hamwe na amagambo avuga yuko nyine uko umuntu nkuko twabivuze mbere akwiriye kuba ameze mu mutima kugira ngo abe ari uwo mu bwami bw'Imana. Kuko kuba kugira umugabane wo mu bwami bw'Imana niko kuba uhiriwe. Haleluya. Niko kuba mu cyongereza bavuze ngo blessed. Umuntu umeze atya, aya magambo ntabwo nenda kuyatindaho, siyo nyine nateguye kuvugaho ndaje ngere kuri ariya twahawe, ndimo kuyasasira gusa. Umuntu umeze atya arahiriwe kubera iki? Kumera gutya bimugira uwo mu bwami bw'Imana. Abahawe umugabane ku bwami bw'Imana ni ukubamera. Barahiriwe rero. Murabibona yuko ni amagambo yavuze ku murongo wa gatatu asa nk'uyasoza ku murongo wa cumi avuga ngo abo mu bwami, ubwami bw'ijuru ni ubwabo. N'andi yose arimo hagati usanga ari inguni zitandukanye z'iby'ubwami bw'Imana nyine z'iby'abari mu bwami bw'Imana. Mu by'ukuri ntabwo ari ibintu bitandukanye. Yesu ashimwe cyane. Ni ibintu rero urumva ku mwisiraheli no ku bantu bose nyine bategereje ubu bwami ni ibintu bihambaye cyane. Reka nongere ngaruke no kuri uyu Yesu uyavuga mbabwire ko ku bantu bazi cyangwa bongeye kubwirwa ibyo Matayo yavuze bibanza ni umuntu bategereje bahagira kubera ko ari umuntu ukomeye uhambaye koko ugiye kutubwira ukuntu twamera dutegereje imyaka myinshi basogokuru bategereje imyaka myinshi bako kubitwa bakamererwa nabi bagira ngo bagiye nko gushyikira igisubizo cy'ibyo bananiwe byo kubahiriza no kumvira amategeko y'Imana y'amategeko y'isezerano bakabwirwa ko bitaraza biri imbere. Abahanuzi bagahora bababwira yuko ufite igisubizo ari imbere azaza bagahora bahagira bategereje. Aba ni abantu noneho bamenya amakuru bahawe ibimenyetso by'uko uyu niwe yaje. Haleluya. Matayo yatangiye mu gice cya mbere avuga ngo iyi ni inkuru y'inkomoko ya Yesu Kristo mwene Aburahamu mwene Dawidi. Umuntu witwa mwene Aburahamu
kuri aba bantu barimo kumwumva ni umuntu ufite igihagararo gihambaye cyane. Imana ishimwe cyane. Uyu ni wa wundi nyine umugisha Aburahamu yasezeranijwe ugiye gusohokeramo. Nanjye rero ndumva mpagaze naba ndimo neyegeranya mvuga Mana yanjye ni ibiki nteza amatwi ngo numve ikintu ari buvuge gisabwa gikenewe kugira ngo umuntu abe yagarambana kuri uwo mugisha wa Aburahamu. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma uyu ni kandi mwene Dawidi. Ubwami dutegereje twakomeza kubwirwa uwo bwasezeranijwe by'umwihariko akitwa nyirabwo ni Dawidi kuko yaravuze ngo ni ubwami buzahabwa umwana uzicara ku ngoma ye. Nanjye mfite amatsiko yo kumenya uwo mwana we. Ubwo yari we mwene Dawidi. Ndashaka kumva rwose uko bizaba bimeze n'ukuntu bimeze mu bwami. Haleluya. Ababwiye rero mu by'ukuri uko nyine bakwiriye kuba bameze. Icyo bihuje byose gitangaje n'ukuntu bihabanye nibyo kamere y'umuntu isanzwe yita guhirwa cyane cyane y'umwisiraheli kubera ko bahoraga bibwira ko nyine uretse ko badatandukanye n'abandi benshi natwe muri iki gihe mu mitekerereze y'abantu ni nka bya bindi numva twigeze kuvugaho nanone ibigaragara inyuma byo kumera neza kuba muzima gutera imbere mu majyambere y'ibintu kugira icyubahiro cy'abantu gukomera mu myanya runaka n'uguhirwa. Ku buryo rero ufite ingorane zo gukena no kugira ibibazo no n'ibindi byose. Ahubwo abigishwa cyangwa abisiraheli bibaza icyaha yaba yarakoze kugira ngo amere gutyo. Muri inkuru y'umuntu Yesu yahumuye wari impumyi muri Yohana igice cya 9 abigishwa bavuze ngo tubwire ninde wakoze icyaha n'ababyeyi be cyangwa niwe. Kubera ko biragaragara ko hari ikibazo afite kandi nta wagira ibibazo bene ibi atarakoze ibyaha. Yesu ashimwe cyane. Nuko ngo arababwira ngo ya ntabwo ari bo ntabwo nandwa ari we ngo ahubwo ibi byabereye kugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Abahiriwe rero mu by'ukuri abagabanye ku mugisha wa Aburahamu cyangwa ababikiye ubwami bagiye guhabwa amahirwe yo gusangira umugisha n'uyu mwami ukomeye n'abameze gutyo. None rero uyu ni nawe Mose uje kudusobanurira amategeko. Ni umuntu ukomeye rero. Amaze kubivuga muri rusange rero ubwo tugiye kwinjiramo. Amaze kubivuga muri rusange yabavuga ku murongo wa 11 wa 10 yaravuze ngo hahirwa barenganyijwe gukiranuka kuko ubwami bw'umwijuru rero ubwabo. Yavugaga muri rusange yavuga abantu bose. None 11 rero aravuze ngo namwe muri bya bindi byose bya rusange by'abari mu bwami bw'Imana agiye gutoramo kimwe. Ndatekereza ko hari yumvise nubwo nabirari by'ingenzi icyakwiriye kugitindaho kubera ko kiri mu bigoye ubwenge bw'umuntu cyane kiri mu bwabo byagora kamera y'umuntu cyane. Nicyo cyakindi rero Imana irimo gushaka kudukemurira natwe kugira ngo bitubangukire kusohoka tukagenda kubwira abantu inkuru za wa Yesu twahishuriwe mu minsi tumaze kutuganira. Haleluya. Aravuga rero ngo namwe noneho. Noneho ntabwo ari ibya rusange mwebwe muri imbere yanjye mwebwe muri kunyumva namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampura. Muri rusange kurenganyirizwa gukiranuka ni uguhirwa. Ariko ibyo birabagoye kubishyira mu bwenge. Dore rero reka mbirambure. Muzahirwa niba batuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi. Ntabwo ari bikeya, byinshi. Ariko dore ibanga ry'uku guhirwa. Igituma harimo guhirwa nuko ntabwo bazaba batuka kubera yuko mufite ibindi bibi byinshi mukora, ahubwo nuko nyine bazaba batuka babampora. Icyo ngiye kuvuga ngo on account of me, muzaba muri abantu bafashe kuri jye. Haleluya. Ku buryo mu kugenda muri uko kubaho kwanyu, Yesu ashimwe cyane, hari ukuntu muzaba mubayeho kubera jyewe. Hanyuma babatuke babarenganye ariko ari ukubera jyewe. Murabyumva rero yuko numva aho hantu ndimo kuhagera
nkumva cya gisubizo gitangiye kuza nubwo ubundi kamera y'umuntu wa muntu yewe naturel wa usanzwe wafotoraga umusaruro wo kuba nagenda kubwiriza ibya Yesu nkanezezwa nuko babyakiriye nuko banyumvise bakavuga ati rwose urakoze utuhaye ijambo ry'Imana urakoze rwose tugiye kwakira gakiza rwose dufashe twakira gakiza nkabahubwo ntunguwe nuko bamvuze ngo dore wa muhungu w'ikibura buryo ariko barakore babaye bateko ariko baruko abantu bitwa barakore rwose tuzabagire duteko none bakabaza n'umupasteri akavuga ati rega bavandimwe mwihangane buriya mu barokore no mu bakristo buriya tugiramo abantu bamwe natwe batuyubiye mu byukuri ibintu byo kuba discipline byo byo kwiyubaha byarabayobeye Yesu shimwe cyane duhora tubabwira ko mu byukuri kuvuga ubutumwa atari ugusakuza atari uguhora uvuga avuga ushobora no kugenda ukicira mu biro byawe ukikorera akazi kawe neza ukagatunganya hanyuma abantu bakazabona Yesu kurimo which is true kandi ubwo rero niwe umuhungu wacu ajya rwose agera no mu biro akaderanja abantu abanyanyagizamo impapuro zanditseho ibintu by'idini bya Yesu cyangwa mwajya kunywa icyayi akagira abantu yiherera mbese umwuka we w'ibintu bya Yesu bigahoraho ngaho Yesu ashimwe cyane natwe niko tumutunze buriya hari abantu bameze batyo muri kumva bene iyo feedback kandi ubwo iratangwa na wa wundi uzi wemeraga ndumva hari ikintu niba koko Yesu uriya twabonye ubundi koko numva ari we dusangiye ari we mfasheho haleluya ndumva niba ari uku nguku abibona abyumva ko kumera gutya ngafata kuri we hanyuma abantu bakantuka cyangwa bakansebya Yesu ashimwe ariko ari we mu byukuri basebya ndumva bisa koko nk'ibyazamura ishema ryo kuba ntewe ishema nuko ngiye kutukwa no gusebywa ndenganyirizwa nzira Yesu icyo bisaba gusa nuko menya ko abo bantu bitwaga imfura bavuze ko ndi ikibura buryo yewe nabo bantu bitwaga bene data nabo bavuze ko ndi ikibura buryo kubera gusa yuko ndi mu mvuga Yesu buriya nyine ntabwo bari muri iyi liste y'abigishwa ko yavuze ngo ibi ni iby'abigishwa haleluya yewe nabira byo kuba mu bwami murabizi hari igihe abantu babyiyitirira ariko ntabwo yarabivuze hirya muri iki gice cya karindwi ngo ntabwo avuga mwami ariko bose ari abo mu bwami hari igihe wasanga babivuga mwami ariko atari abo mu bwami reka rero ngira amahoro ne gucika umutima ngo mvuge ngo rwose ariko se rwose koko nanjye buse rwose ko ndi oya iruhukire wakire ko umwami yavuze ngo abigishwa be abahiriwe abo mu bwami ni ukubamera niba ari jyewe bagendeye bashobora kurenganywa babampora babatuka Yesu ashimwe cyane haleluya hanyuma rero muzanezerwe mwishime munezero uzavahe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere ibi bintu uwo bibayeho abasangiye profile abagiye mu murongo w'abandi bantu batambutse mbere bavuze nk'ibi ngibi abahanuzi hanyuma bagasorezwa na Yesu Kristo umuhanuzi mukuru niwe mukuru cyane mu bahanuzi Yesu ashimwe cyane kandi nubwo abivuze mbere nawe imbere arabizi yuko agiye kurengamo Yohana Batista wamwakiriye mu bice bibanza yaravuze ngo ntashobora no kumutwaza inkweto ngo ni umuhanuzi uhambaye cyane ngo muri kubona mbatirisha amazi ariko hagiye kuza unduse cyane unsumbye haleluya undi kubatirisha amazi ngo ariko we azabatirisha umwuka wera n'umuriro kandi
dusoma inkuru mu inkuru z'ubutumwa bwiza ko abisiraeli bose bari barabonye imenyeso byemeza ko Yohana Batista ari umuhanuzi wemewe none rero uyu ni umuhanuzi mukuru ubwo rero niba ngiye guhabwa rank niba ngiye gushyirwa mu mubare wabo bahanuzi rega nuko tujya twicira makeya nabizi mu bari ahangaha nta muntu wajyaga yibuka yuko ari umuhanuzi kandi ko ari umuhanuzi mu bandi bahanuzi bamubanjirije dore iki tugira abahanuzi bavandi nuko tuvuga nyine ibyo umuhanuzi mukuru yadutumye kuvuga haleluya niba rero dutukwa bamuduhora ubwo nyine turi mu bahanuzi kandi turenganywa nkuko abandi bahanuzi bavuze noneho rero arangije kubwira ayo magambo ku murongo wa 14 kugera ku 16 abaha noneho imvugo y'umugani isa noneho nigira ngo bongere binjire bongere bakosoke mu byerekeye icyo kibazo cy'imbere muri bo kirwana n'impamvu bakwiriye kwakira ko kurenganywa ari ibisanzwe noneho impamvu ya mbere aberetse ko ari ingororano babikiwe mu ijuru Yesu ashimwe cyane kuba baguhora Yesu kuba ugiye gutukwa ukikijwe ngo kuvuga kuvuga Yesu ukaba ugiye gusangira umurage hamwe n'abahanuzi cyane cyane mu ijuru aho abahanuzi bose bazagororerwa ukaba ugiye kuzahabwa ingororano Yesu ashimwe cyane noneho ikindi ukwiriye gushyira mu bitekerezo ubundi ni nako karanga kawe nicyo tujye kubona hano hepfo muri aya magambo hanyuma tukareba uko twegera mu magambo asoza impamvu ya mbere kubwiriza ubutumwa bikwiriye kutubamo kandi bigakoreka nuko kandi tugatsinda ariya mashusho yo guseba yo gutukwa akunze kudutera ubwoba nuko hari umunezero wo kuba ubwo ari Yesu haleluya ubwo ari umurongo dusangiye n'abahanuzi Yesu ashimwe cyane hari ingororano muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 23 kumanuka hepfo amaze gutanga umugani w'itarano kubo agiye kuzasiga ababwiye yuko agiye kuzagaruka ariko akabasigira umurima bazasigara bakora yaravuze ngo nibagaruka bamugaruriye umusaruro w'ibyo bakoze abakoze neza ngo azababwira ngo nuko nuko mugaragu mwiza haleluya wakiranutse muri bike ngwinuragwe byinshi usangira umunezero winjire mu munezero wa shobuja umva bavandi ibyo bintu iyo nacitse intege mu bindi bijya binci intege by'umurimo w'Imana by'ibintu dukorera byo mu bwami bw'Imana iyo shusho umwuka wera kongera kayingarira murabona ukuntu nka perezida wa Repubulika iyo yagiye iyo bari mu gihe cyo gutanga imidari Yesu ashimwe cyane ukuntu bajya bamunyura imbere bose agenda bamwambika umudari bamukora mu ntoki sinza amagambo bavuga simba mpegereye iyo shusho ni inzamo ndi gufotora Yesu ahagaze hanyuma tugatambuka abagiye nyine bagenda kumuvuga kwa kundi uwo bwe niba zadukora mu ntoki simbizi haleluya akavuga niba yimvuga yaba ari umugani akatubwira amagambo ameze nk'aya nuko nuko mugaragu mwiza ari Yesu byivugira Yesu ashimwe cyane mutima wanjye numva wongeye kuzamuka ndikumva umwuka wera mwira ngo nimwongere mwibuka ibyo haleluya nimukura amaso kuri iyo feedback kuri icyo gipimo cy'umusaruro mushaka wako kanya wo kumva bakwiriye guhita babakira bakabishimira ko muri imfura muvuga ijambo ry'Imana haleluya ahubwo mwaki murenza amaso hakuryaho mubone yuko hari ubategereje avuga ngo nuko nuko mugaragu mwiza wakiranutse muri bikeya hari igihe tubikora tukagira ngo byabaye byinshi tukagira ngo yewe ni byinshi nakazwe njariya burya byari bikeya ngo inahugurago byinshi winjire munezero washobuje iyo niyo incentive ubone icyo nicyo kivumbikisho cya mbere numva kiduha imbaraga zo gutsinda wa musozi navuze ntangira ikivumbikisho cya kabiri ni kiri muri uyu mugani abaciriye ni umugani w'umunyu n'umucyo haleluya ikirimo rero nuko uretse no kuba hari uyu munezero
wizingororana Yesu ashimwe cyane ubundi nta naho mwabihungira muramutse mugomba kuba abo muri bo ubundi kukujyana ubutumwa no kubushyira nyine aho abantu bari mwabasanze aho bari haleluya naho muri bubihungire kubera kubundi niko mumeze buri abantu bitwa bigishwa buri abantu bitwa bo mu bwami ubundi bateye ku buryo ari abantu bagenda ari abantu bagiye haleluya n'abantu kuvuga ubutumwa ubundi si ibyo bakora amugira ngo aho ngaho niho dukunze kubyicira hambere nuko kubirije kuvuga ubutumwa tubitekereza nka activity nuvuga ngo aha reka rero ubwo nyine twakijwe dukwire kubwira abandi Yesu none tujye kubigenza gute reka tuzakore bino dukore na biriya reka dushyireho gahunda imeze itya reka mpanga ukuntu nasura uriya muntu reka mbigenze nya reka nshaka ukuntu wenda najya nandika udupapuro tubwiriza ubutumwa reka mbye nshyira utuzambo kuri statu yanjye reka none mu bitekerezo hakazamo liste y'ibikorwa kandi wenda bimwe ukabigerageza bigakunda ariko hakaba bimwe nk'ibi ngibi ndi kuvuga ushyira mu ishusho byakurura kiriya cyuka cy'umwotsi cyabagupinga cyabakurwanya cyabagusebye cyabona uri kizongwe yewe no kuba wabura akazi cyangwa kuba wabura umufiance cyangwa umugabo cyangwa se kera twaranakubitwaga umuntu yarakizwaga ababyeyi bakakurambika bakagukubita kubera ko bazi kugiye kuzabasebya ubu aho tuvugira muri Afghanistan twarabivuze ubushize ngo bari amakuru ari kutugera bavuga ngo bari kureba muri telefone z'umuntu bagasangamo yewe ntibanategereza kuvuga ababo ntibanategereza kuvuga bararemba gusa bakabonamo bibiliya ukabura uwo gupfa ibyo bintu umuntu yabikuruye cyane cyane ibiza muri iyo shusho y'igisebo uziko natekereje ngasanga igisebo kiryana kurusha no kubabaza kumubiri Imana zifashe cyane noneho uretse nibyo rero ubundi ntaho mwabihungira nicyo ndimo kuvuga hano muri iyi mugani ntaho mwabihungira kuko si ibikorwa mukora si liste y'ibikorwa ahubwo mwisobanukiwe neza uku niko mumeze ubundi uku niko abameze nkamwe bakwiriye kuba bameze ishusho rero ni amagambo abiri ya mbere ni umunyu yavuze ngo numuri umucyo mwiza kandi murabona ko uyu mugani uje usa nk'ushaka gusobanura ririya yaravuze heruguru mvuze ko muzarengwa ngo mubisitaraho murasitara se ubundi hari ukundi byagenda kutari uko nguko kubera iki kubera ko n'ubundi muri umunyu w'isi haleluya murongo wa 13 ni kuvuga hanyuma wa 14 ngo muri umucyo w'isi aya magambo rero y'amashusho afite ibintu bibiri asangiye byadufasha umwuka wera dufashije bikamanuka bikajya kundi ba yaho turemerwa byakongera kuturema nk'abantu koko bashyira abantu ubutumwa bwiza Yesu ashimwe cyane ni bibiri icyambere nuko umunyu n'umucyo bifite akaranga bifite nature hari ukuntu biteye haleluya ku buryo aho bigeze bihazana iyo nature bihazana uko kuntu biteye Imana ishimwe cyane umunyu uraryoha kandi ufite ubushobozi bwo kuborora bwo kubuza kubora ibintu ntabwo ari ibintu ukora ni kumeze Yesu ashimwe cyane umucyo urarasa umwijima ukigirayo muri umunyu rero kuba bigishwa ahantu bitangirira ni ukuntu umuntu aremwa akaba ariko amezemo imbere murabyumva yuko mu by'ukuri tubigereranyije n'uburyohe ya magambo yavuze haruguru ubundi twajyana mu isi tukazanamo kuba abanyamahoro tukazanamo kuba abagwaneza nk'aba bandi bahiriwe tugazanamo abantu tugateramo abantu kwifuza gukiranuka kubera ko natwe tubisonzeye hanyuma tukafasha abantu kumenya ko ari abakene mu mutima ibyo bintu ubundi nibyo dukomora kuri Yesu Kristo umwami wacu haleluya yaje avuye mu ijuru ubundi yifitemo ubumana bwose ariko kubera kubwiyambura ageze mu isi
yiyemeza kubaho ubuzima buhora bufashe kuri data mana ishimwe kugira ngo kano karanga akagumana natwe rero niko adusangiza haleluya kandi mu gice kibanza yaravuze ngo yimukiye yagiye Kaperinawumu aho ni mu gice cy'akane ku murongo wa 15 ngo byari kugira ngo ibyanditswe n'umuhanuzi bisohore ngo igariraya y'abapagani ngo abantu bari mu gihugu cy'umwijima mu gicucu cy'urupfu ngo barasiwe n'umucyo Yesu niwe mucyo ni nawe munyu rero niko karanga dufite rero bavandi haleluya aya magambo Matayo yayanditse ubundi iyi nkuru yose yarabaye yibi Yesu yagishije birakomeza ndetse biza no kugera ubwapfa ku musaraba aranazuka aranabatuma muri 28 hanyuma ngo arabwira ngo nuko rero nimugende muhindura abantu abigishwa nuko mubagire nkamwe nkuko mumeze gute rero mubabatize mu izina rya data wa twese n'iryo umwana n'iryo umwuka wera nuko uvuga mubakorere gahunda yaya magambo yo kuyizera no kubatizwa abinjiza mu gusangira iyi kamere nange mu gusangira nyina ko karanga nange natwe data umwana n'umwuka wera hanyuma ikindi mubigishe rero kwitondera no kukurikiza nk'ibi ngibi ari kwandika hano mubabwire nabo kumera gutyo haleluya arangije aravuga ngo kandi ndi kumwe na kugeza kumperuka ibi bintu kuva na manukiye mbivuga hashobora kuba hari umuntu ukibyumva akumva biracyamubereye amabuye yabishyiramo nkugerageza kubikora akumva biracyaguye umva ibi bintu ntabwo ari amabuye Matayo ari kubyandika yaramaze kumvira isezerano rivuga ngo ndahari nzaba mpari igihe muzaba mivuga nzaba mpibereye kugira ngo mbyikorere haleluya aka karanga rero si ibyo twiremamo nibyo yarangije kuduha kubera ko nyine twarangije kuba bigishwa icyakabiri ngiye gusoza kiranga nyine umunyu n'umucyo nuko ni ibintu biremye ku buryo gukora kwabyo gukora byatatanye gukora byagiye umunyu nta gukora urunze hamwe umucyo nta gukora nuko yabivuze utwikiriye ngwi nzu mudugudu batse kuminga w'imusozi ngo nta bushobora kwihisha mwari warya ibiryo bifite ahantu umunyu wagiye ukirunda hamwe ukuntu bimera tubyita igisoryo ukuhitaho iryinyo ukavuga ati yewe bino biryo we umuntu washyizemo uyu munyu rwose Yesu ashimwe cyane umunyu ukora wasakaye wagiye ukinjira mu bishyimbo cyangwa mu byo utetse ugasandara ukavanga nabyo ukabikwiramo udahindurwa nabyo ahubwo ubikwizamo ya kamere yawe yabyo yo kuryoha haleluya umucyo ukora kubera ko wabaye scattered wohereje imirasire y'umucyo hirya no hino aho mwijimuri muri kwa kwisobanukirwa rero bavandi dore ikintu numva umwuka wera arimo kumva ndi kumva uhereye none nimvuga ngo ndi umukristo cyangwa ngo turabigishwa cyangwa turimo kwigisha abantu kuba bigishwa ndumva ikintu cya mbere umwuka wera kumva ibyo bintu bivuze ngo twagiye abo bantu turi kuvuga ni abantu bari hirya aho bari hirya mu bantu ni abantu bari hakurya aho aho bakeneye Yesu aho bakeneye uwo mucyo bari wa Yesu twabonye kuba bigishwa bivuze ngo turi abantu bari aho hakurya turi abantu bari hirya no hino nini mukamindu ya kazi mu gusobanukirwa ko ngiye gutangira kare akazi nk'umukristo icya mbere ngomba gushyira mu bitekerezo kubera ko kiri mu bindanga ntabwo ari ukwibaza ngo ese buriya bazampemba ngahe ese buriya harya birumvikana wenda mu byo nakurikije nsaba akazi bishobora no kuba byarajemo ariko si byo by'ingenzi nzabavuga ngo okay ubwo niba ngiye gukora akazi kariya nk'umwigishwa dore bimwe mu bindanga rero buriya ndanyanyagiye buriya ndi muri bari abantu ndi muri bari abobosi ndi muri bari abakubuzi ndi muri bari abantu ndimo kujyana yo uriya mucyo Yesu ashimwe cyane haleluya buriya niba nubatse urugo nkarwubaka nk'umwigishwa buriya ubuzima bwanjye bugiye kunyanyagira bufate hamwe n'ubw'umufasha wanjye niba turabizera tugiye kunyanyagira muri bene wacu buriya ndi kwifotora ndi muri bari ababyara bacu ndi muri bari abavandimwe ndimo mvuga ibya Yesu haleluya niba ndi umunyeshuri buriya ubwo mbonye buruse dore ikintu kimwe mu bindanga nk'umunyeshuri ugiye kwiga ndi umukristo Yesu ashimwe cyane ntabwo ari ukwibaza nabyo ndabyibaza ese buriya harya imibare iroroha niba ariyo ngiye kwiga ese buriya niga ubuganga bizagenda bite ibyo nabyo birahari ariko si ibyo by'ingenzi dore iby'ingenzi mu bikuranga ni ukuvuga ngo okay ubu ngiye muri kiriya kigo rero dore
mu bumwe mu binjis ndanyanyagiye hamwe n'abagenzi banje turanyanyagiye dukwiriye muri bari abanyeshuri bose turimo turibaza kuba umunyu muri bo kuvuga kujyana Yesu w'umunyu Yesu w'umucyo muri bari abantu bimeze bite biradusaba iki twagiye ni nakora irasezerano nyine yavuze muri Matayo 28 ryavuga ngo nuko rero mugende kandi muhindura abantu abasoma kundi zihindurwamo izi dusoma bibiliya dusoma bemeranya bose yuko mu byukuri hari havuga ngo ni mugende hakabaye havuga ngo nuko rero ni mugenda kugenda ubuzima buzabiduha turahubwo icyo dukwiriye kujyana nuko tugenda tugiye kugira abantu gutyo mbese kuba twagiye dukwiriye kuba twajyanye Yesu haleluya guhirwa nuko mera gutyo nuko ba mwagiye kandi kugenda kuri yandiko mwakirwa Yesu ashimwe cyane hanyuma iyi niyo karanga uko niko bumeze nkabigishwa uri umunyu uri umucyo kubera ko kuba umunyu kuba umucyo nuko nyine nuko gukwira aho abo bantu bakeneye Yesu bari ngo nuko rero niko yashoje namwe nimukorere imirimo yanyu myiza aho abantu babareba ngo kugira ngo bahimbaze Imana haleluya ukwiriye kugenda utekereza ngo ndashaka gutwara Yesu Yesu ashimwe cyane kugira ngo abantu bahimbaze Imana Yesu ntabwo ari naive ntabwo ari umuntu wari uyobewe nyine yuko hejuru yaramaze kuvuga ko bazaturenganya kandi ntabwo yivuguruza ahubwo arashaka kuvuga ko uko niko nkwiriye kugenda jyewe nubwo bashobora kunyakira kuriya jye nkwiriye kuba ruko ngiye kubwe Imana ihabwe icyubahiro ngayo rero bavandi ngayo ndumva iyo ntekereje nitekereje nk'umuntu wagiye kandi wagiye nakiriye yuko kuriya kwakirwa ari byo bisanzwe ari byo biri hafi ndikumva nagiye ndikumva ubushobozi bwo kugenda bwaje reka rero tugende hanyuma tujye kuvuga iyi nkuru niko twakomeje kuvuga tujye kubwira Yesu abatamuzi bamwakire bamumenye hari ndi ndimbo nari na proposer nasabye ko bandirimbira sinaje nakererwe sinzi niba bayiririmbye ni 133 mu gakiza iravuga ngo ndagukurikira Yesu nemeye umusaraba uko bizamera kose uzabinyihanganisha hari ikitero kivuga ngo uwanseka ansuzuguye byakunsunikiraho haleluya nuko rero dukwiriye kugenda reka tubisabe Imana umwuka wera abiduhe Mana yacu turagushimiye ibibazo byose wari ubizi kandi wateganyije ibisubizo wari ubizi nuko nubwo uzanye uje igisubizo uri igisubizo uzanye igisubizo uje gushaka abazimiye indushye wari ubizi ko abantu batazakwakira wari ubizi ko natwe bazatuma abantu batazatwakira ariko kubera ko tukwiriye kugenda ari wowe tujyanye kandi nta kundi guhindukira nawe ubwawe waje udahindukira turagushimiye mwana ikibazo wari ukizi wateganyije n'igisubizo uratubwiye ngo nitubanze twakire ko ari ibisanzwe yuko kurenganywa no guseba no gutukwa ahubwo biri mu guhirwa biri mu byowe mu bipimo byawe ubara nko guhirwa kandi ko buriya mu byukuri ariko tumeze ndagusaba rero mwami ngo mwuka wera ujye avomera ijambo ryawe akaritwubakamo atureme gutyo yongera atureme gutyo mwami tuba abantu bagenda tuba abantu koko bakwirakwiriye aho ngaho dore dufite ikibazo cyo gukunda kwirundanya kwegerana nabo tuziranye gukorana nabo duhuje gusengana nabo ibintu byose tugahora dushaka abo dusa nabo tumeze kimwe no mu rusengero bikongera bikatubera gutyo mwami ijambo ryawe ratubwire ngo nuko ubu mucyo nuko ubu munyu kandi tubonye ko umunyu n'umucyo bikora nuko bikora ruko byagiye mwami twemerere udimbaraga zo kugenda kugira ngo mwami kuno guhinduka dukeneye kubona kuboneka urakoze rero kumvise gusenga kwacu kandi ukora ibiruta ibyo dusabye mu izina rya Yesu amen.